na byo bumwe uyu munsi turi ku wa gatandatu tariki 23 z'ukwezi kwa cyenda mu mwaka wa 2023. Tuba twinjiye mu studio za radio umwe dufite amakuru menshi cyane, aho turuze kureba iriya nama yabereye muri Assemblée Générale ya UN i New York, tugaruke ku rugamba hariya muri Masisi, aho Mushaki yasubiranye ingabo za FARDC. Ese ni uwuhe mukino wabayemo? Ko hari ahantu hari hafitwe n'Abarundi, ingabo z'u Burundi zo muri EAC. Ese byagenze gute? Ese ko twabonye iniruka umuntu bita Jenerali Neva, ariwe Jenerali Evariste Ndayishimiye, avuga ati twamagane igihugu giteza umutekano mu karere. Mu by'ukuri ntabwo yaciye ku ruhande, nubwo atavuze izina, ariko yavugaga Kagame na RDF. Akaba yari yaje yunga mu buryo umuntu bita Perezida Felix Tshisekedi wa Congo yari yavuze, aho yifatiye ku gahanga umuntu bita Paul Kagame na RDF, amushinja ubwicanyi bugera ku baturage bagera kuri miliyoni 10, amushinja ubusahuzi bugera ku mabiliyoni menshi cyane, aho yavuze ati ibi bigomba guhagarara, kandi abaturage ba Congo bagiye gufata ikibazo mu ntoki bakikemurire. Ese ibintu bimeze gute? Reka tuze noneho tuwinjira mu nama hariya turebe ibyahavugiwe, noneho tugerageze no kugenda tureba diplomasi zirimo gukorwa n'umuntu bita Felix Tshisekedi na timu yiwe, aho turimo kubona ko ibintu byahindutse, amazi atakiri ya yandi. Ese Banyarwanda, Banyarwandakazi, byagenze gute? Ibi byose twabibabwiye niba mwibuka neza mu biganiro bishize nababwiraga ko inama irimo gutegurwa i New York, umuntu bita Felix, nubwo amverope nta yo nzi ikirimo, ariko ntabwo nagiye kure ku byo nababwiye ko azakubitira umuntu bita Kagame mu kadeyi, ko azamukubitira akoropye, akamukubitira ku karubanda ngo ejo n'ejo bundi atazagira uwibeshya rwose ngo avuge ngo habayemo ikintu icyo ari cyo cyose. Nk'uko musoma mwiza, Kagame ni umuntu ukunda kugira ngo aguhishe ibintu by'amasezerano, urangare gakeya, azaturuka inyuma gukindure abantu bavuga bati si ubundi kuba arimo baganira byaje kuza gute. Ibyo yari koze ku Habyarimana mwarabibonye bamurangaza ngo bari mu mishyikirano, ariko barimo bagira ngo babone uko bubaka imbunda zizamuhanura. Ibyo twarabibonye rero, ariko ibyo ngibyo ukabona ko byamugoye mu gihugu cya Congo, aho haje umuntu bita Felix Tshisekedi. Kagame akaba yaramwibeshyeho, Kagame yibeshyaga ko wenda ubwo ari umusirikare, akaba ari n'umwicanyi wo mu rwego rwo hejuru, ko umuntu bita Faci azapfa kumwintimida nk'uko bisanzwe, ariko akaba yaramweretse ko Faci yakuriye muri politike, kandi koko ni mu gihe Faci yakuze asanga se ari premier ministre, ari igihangange kwa Mumbutu, bigaragara ko mu by'ukuri ubutuntuma kw'intare kwa Kagame ntacyo kwakora, kubera ko Faci na se bahanganye na Mumbutu igihe kirekire cyane, ku buryo izo kata zose azizi. Banyarwanda, Banyarwandakazi, rero nk'uko twabibabwiye rwose, umunsi warageze, cyari gitegerejwe kiraba. Nk'uko twabwiye tuti umuntu bita Felix abonye platform nziza cyane, aho agiye gukubitira ku karubanda umuntu bita Paul Kagame na RDF yiwe. Umuntu rero bita Faci rwose ntabwo yadutengushye, wagira ngo akunda kumva radio y'ubumwe, ariko turabizi ko agira abatekinisiye bamutransletingira akumva ibyo tuba tuganira, amakuru aba yafite ijana ku ijana, byo rwose ntimuzabitindeho. Arabizi ko hari umuntu bita Komanda Francois rwose ukurikirana iby'urugamba hariya mu burasirazuba bwa Congo, kuko akenshi na kenshi agiye tumenya n'amakuru n'ab'ikinshasa atarabageraho kandi tukayabohereza. Ubwo rero bageze hariya mwarabibonye rwose, umuntu bita Felix bigaragara ko n'abandi ba perezida bose bari okura, kandi bishimiye ijambo Felix yafashe, aho yavuze ko atazigera anegosiya n'umuntu bita Kagame. Ati abo bakirimineri na shefu w'abakirimineri ntabwo tuzigera tugirana ibiganiro. Mwabonye ko abaperezida bose bari mu nama bakomye mu mashyi, babanyacyubahiro bose b'isi yose bari hariya bakomeye mu mashyi umuntu bita Felix, nyuma ubwo yavuze kuti nyuma yahavugiye ati Congo njyewe perezida wa Congo sinzigera negosiya n'umukirimineri niriya ya 23 yiwe n'umukirimineri wayo mukuru ariwe Paul Kagame, amuvuga mwizina. Ibi rero
ibintu byaje bitunguranye cyane, ariko iyo nza kuba ndi Kagame ntabwo nari gutunguka hariya hantu, kuko nimba narashoboraga kwicara nka predicting ibyo azavuga, niko Kagame n'abarobisti biwe bari bazi ibyo azavuga. Ukamubona ko rero yagiye rwose amukubitira hariya hantu, Kagame tukaba twagumye kuba noneho we ntakibona n'abo yakira. Arimo ariyakirira abakinnyi ba basikete, ariyakirira bariya bo muri FIFA, ntakibona, abantu ntibagishaka kumwakira. Bajyaga batubeshya ngo Abanyayisirayeli ngo bafite ibibazo bimwe rwose n'inshuti zabo, ariko twaje gusanga yaratubeshyaga cyane, kubera yuko twabonye umuntu bita Felix yakira umuntu bita Premier Ministry wa Israel, bagasinya n'amasezerano mu bijyanye no ku mu bya gisirikare, cyane cyane mu kugura intwaro. Kandi koko nk'uko mubizi, abasirikare ba Israel bamaze iminsi barimo gutraininga abasirikare bagera ku 600, banabazana imbunda zigezweho zo muri Israel, ndetse babazanira n'amadrone azakoreshwa ku rugamba. Hakaba rero noneho hagiye kujyaho ifaze ya kabiri yo kuba banagura intwaro zikomeye cyane. Igihugu cya Congo mu by'ukuri uburyo kirimo kiteguramo, ntabwo kirimo kwitegura kuzarwana n'u Rwanda gusa, ahubwo kirimo kiritegura no kuzarwana n'uwo ari we wese uzongera gushaka gutera Congo muri bariya baturanyi bayo. Mu by'ukuri uburyo barimo bateguramo intambara ntabwo nkeka ko ari iz'u Rwanda, kuko nivo Congo imaze kugeraho bamanutse kuri Kigali, kwaba ari ukwigendera, ko basenya mu gihe gito cyane baba baharangije. Ibyo rwose ntawe utarimo kubibona. Ikigaragara cyo ni uko Kongo irimo kwiyubaka kugira ngo n'ejo bundi hatazagira abantu nka ba Kagame bandi bazavuka bakongera kuba basuzugura igihugu cya Kongo, ubwo bavuga mu baturanyi bamwe, cyane cyane nk'uko umuntu ku buryo Kagame yapanze iriya ntambara, yari azi ko nibimara kunyuramo hariya muri Goma, kubera ko afite abasirikare za Central Africa bazahita binjira, n'abandi bari baratangiye gutwara muri Congo Brazzaville bakinjira Kinshasa, noneho Congo yose bakayijegajega kayifata, ubundi akikubita mu gatuza akabwira Abanyaburayi ati ni njye mugomba kunyuraho, murabona ko ari njyewe wigize rwose Rambo cyangwa Schwarzenegger. Ibi byose rero umuntu bita Faci na ya diplomasi yiwe y'igisukari rwose, akaba yarahinduye ibiturika bya Kagame nkaho rwose ntacyo bishobora kumarira Abanyarwanda. Rero byose nakomeje kubibabwira, iyo umuntu bita Faci mufitiye icyizere, kandi uburyo nagiye mukonseyamo yatwama iriya ntambara, mwabonye ko ibyo yagiye akurikiza rwose, diplomasi iyo umaze kuyitsinda ibindi byose birikora. Intambara ya media nayo iyo umaze kuyitsinda ibyo cyane bigenda byiyajista, mukaba mubona ko umuntu bita Kagame yabaye umubembe mu nama ya Assemblée Générale, aho nta n'umwe ugishaka no kwicarana nawe. Tekereza nawe uri Perezida Kagame, ukaba wicaye hariya Felix Tshisekedi arimo akuvuga kuriya ko uri umukriminali, ufite n'udukriminali wirirwa wohereza muri Congo kugira ngo tujye gusahura no kwiba no kwica. Ibi rero ni ibi byaha bikomeye cyane mu kubarega, kandi ubona ko wa mugani za nkiko zizaza, ayo tujya tubwira abantu muri FPR bose bari inyuma ya Kagame ko igihe kizagera bakazishyura. Nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza. Utaribonaga nibwiye ko mutangiye kubona ko ibyo bintu bizashoboka. Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, ibi bintu bikaba byarakomeye cyane rwose. Urugamba iki cyumweru ku kwezi kwa cyenda ukaba kwaraziye Kagame, aho yari yaravuze kumva, ariko akaba atangiye kubona. Ese Kagame twagombye kubabwira ko ameze nk'umuntu bita Farawo ategereje ikimenyetso cya nyuma, ubwo ni ikimenyetso cya 10 atangiye kuri, sinzi ikintu ategereje kugira ngo giving up avane Mariya mabandi yiwe arimo hariya muri Congo yica abantu agasahura akagira gute, cyane cyane ko tubizi ko atari mu nyungu z'Abanyarwanda ahubwo ari mu nyungu ze n'umuryango we n'aba imperialiste ndetse na za mafia bakorana. Ibyo byose rero akaba ari Abanyarwanda bagiye babona, aho dutangiye kubwira ngo ese nk'izi ntore muri hehe ko mwajyaga mugira ibyo muvuga ko mutakivuga. Ibi byose bimwe byerekana ko bamwe muri mwe n'izi ntore bose mubona birwa aribo bafasha Kagame kugera mu migambi mibi ye yose, iyo igihe kirimo kiraza kirabegera, kandi tubabwira ko ibi byose hazaba kwishyura. Aba bose bivuruguta mu kwica abantu, gufunga abantu, kubeshyera abantu, twababwira ngo mu gihe gito cyane nkeka ko
namwe mu kwibona ko game is over. Rimwe Kagame yibwiraga ngo binyuze mu zihe nzira ubigenze gute, nkeka ko uyu munsi wa none azakenera ba bandi yajyaga avuga ngo bigenze gute ku gihugu cyacu aho kigeze. Biragaragara ko Kagame uretse kuba agiye kucyoreka, ariko Imana ntizamukundira byinshi bizakorwa kandi ku yesu azabigeraho. Ariko ibi byose tukaba ari ikibazo cyo kutagira igisirikare cy'igihugu, aho twagize igisirikare cy'umuntu, tukagira abajenerali b'umuntu, tukagira abakomandere b'umuntu, abamajoro b'umuntu, tukagira abadepite b'umuntu, tukagira ndetse n'abasenateri b'umuntu, n'abandi bose bakora mu bari mu myanya ifata ibyemezo bakorera umuntu kugira ngo bakorere igihugu. Akaba ariyo mpamvu ubona berekeje igihugu mu ntambara imeze gutya, aho ubona umunyarwanda mu minsi iri imbere aho uzagitunga azajya avuga bati ni ba bicanyi bishe miliyoni 10 muri Congo, ni ba bajura basahuye za billions muri Congo. Ariho bikwereka ko ba bandi bajya mu minsi yashize bavuga ngo mu Rwanda ngo hari developed, ngo hari clean, hari ibiki, kumbi bazamenya ko ibyo byose byavaga mu maraso y'abakongomani. Ibyo byose akaba ari ikibazo ubona ko igihe kijya gutesha agaciro abanyarwanda, ariko akaba ari icyizere cy'uko bo muri opozisiyo bo muri sosiyete sivile twashoboye kuba tugenda twegera umuntu bita Faci n'abandi bakongomani bose bavuga ari kijyana, tubereka ko ikibazo cy'u Rwanda atari abanyarwanda, ahubwo ari ikibazo ari Kagame na kiriki bakorana, ko igihe cyose baba bavuye mu nzira abanyarwanda n'abakongomani nta kintu dupfa, abanyarwanda n'abarundi nta kintu dupfa, abanyarwanda n'abatanzaniya nta kintu dupfa, abanyarwanda n'abagande nta kintu dupfa. Ikibazo ni Kagame na kiriki bafatanyije ubugome bwo guteza umutekano muke mu karere ndetse no ku isi yose. Bikaba bigaragara ko mu by'ukuri bariya bose bakomeje kubabwira ngo bitandukanye n'ikibi, bitandukanye n'umunyagitugu, ariko ngo bahitamo gukorera bayar. Ibi byose rero ntakoreye shitani wagize amahoro, uko bizarangira nyuma yubona ko aba bose bazarangira mu nkiko uko bizagenda kose. Nkurunziza navuze ati bishobora kuba bidakunda none ko ejo bizakunda, utabibona sinzi ubwo yaba yirengagiza, ariko icyo twamenyesha ni uko turi mu nsinzi, sinzi turimo turayibona. Bimwe twababwiraga ntimubyumve, nababwiye ngo abize ibiturika bibagiwe ko ikintu bita diplomasi igenda buke buke kandi itangiye gutanga umusaruro, ntabwo ushobora kubihagarika. Murebe Kagame mu myaka 10-15 ishize, mwa mukompanyi na Kagame mwo kureba uno munsi, nuko nta soni agira yakagombye kumanika amaboko. Nakunze kubivuga, buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, imbere bagitangira urugamba bari hafi gutangira urugamba rutaratangira. Ubwo nabwiye nti buri mujenerali wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda akaba marishali, yayitsindwa akamanika amaboko agasaba imbabazi uwo yarwanaga nawe. Uyu munsi wa none niho arimo kwerekeza uru bita Kagame, uretse kuba zica abana b'abanyarwanda ariko iyi ntambara yo rwose twarangije gushyira ku munzani, dusanga uretse kuba agiye kumarisha abana ba rubanda nta kindi azakora. Ibi byose tukaba twaragiye tubivuga tubibwira abanyarwanda. Abanyarwanda ntabwo twigeze tubatetereza, haba kuri radiyo umwe n'ahandi hose dukora ibiganiro, twagiye tubereka uburyo ibintu bimeze nuko bizarangira. Kwibaza uti se Kagame agira abajyanama, ariko bose ubwo nibya bifuboga nibyibe nyine, ba bandi bahindutse we yahindutse umwami w'umwidishyi, abandi baba bidishyi, aho ibintu byose ari ndi yo bwana ndi ya fandi w'Imana usuzuma imyuka mu bantu, babizi neza ko ari umuntu nk'abandi, kandi umutwe umwe wifasha gusara utifasha gutekereza. Aha rero niho tubereka ko politiki iyo ufashe umwanya ukayitekerezaho neza ntabwo igusebya. Ibi byose twarabiberetse ukuntu Kagame azamanuka. Muribuka mbabwira nti Kagame ari kuri desante ya 40 degre, abantu ntabwo babyumvaga, ariko umuterimuko ariho murabona ko ntabwo ashobora gusubira inyuma. Nibyo twaberekaga, abayibonye barayibonye. Ucika intege twabwira tuti mwicika intege, Faci afite ukuntu mu gutwara urugamba rwiwe, kandi mwabonye ko twagiye tubereka etape par etape uko byagiye bigenda, niko bimeze. Ibi bikwereka ko rero tuba tumaze kuba
twavuga ngo inararibonye mu kwanaliza cyangwa no mu gutekereza no kureba kure mu buryo bwagutse tudashyizemo ibyo gufana. Hari abagiraga ngo turimo turafana Felix ngo ntacyo ariho, ariko kakanya murabona ko mu by'ukuri twahisemo timu itsinda, kandi timu ishaka amahoro, timu ifite ukuri muri yo, timu itameze nk'iriya ya Kagame yubakiye igihugu ku kinyoma, yubakiye diplomasi ku kinyoma, kandi iyo ikinyoma kivumbuwe ibyo wubatse byose birasenyuka. Banyarwanda b'Abanyarwandakazi, nkaba nababwira ngo birababaje cyane kubona perezida wanyu rwose wacu akubitirwa hariya, bigeze hariya, ariko ibi twarabibabwiye. Nizere ko izo ntore, nizere ko n'izo ntorekazi, nizere ko abo bafana ba FPR na Kagame batangiye kubona ikizakurikiraho. Reka tugaruke ku rugamba noneho, nze mbabwira iby'i Mushaki. Ese bimeze gute? Twumvise Faca avuga ati tugomba kwisubiza ubutaka bwose. Twumva umuntu bita Evariste General Evariste avuga ati tugomba kwamagana abakriminele, kandi muzi byabaye i Burundi na ba Minyone n'ibiki byose, ibintu barimo bapanga kudeta byaba byo byatumye se Mushaki itangwa. I Mushaki hari Abarundi. Mu buryo butunguranye FARDC yinjiyemo, bigaragara ko ni Abarundi batanze. Ese byagenze gute? Kuvuga ko hari Abarundi hose hagiye kwisubizwa na FARDC, hari Abagande se bizagenda gute? Hari Abanyakenya bizagenda gute? Umuntu bita Cirimwami, General Cirimwami narabwiye ngo ajashe kandi afite gahunda, afite plan. Nkeka ko ibyo babwiye ati tuzisubiza ubutaka byo muraje muyibone. Nibasaba Abanyakenya ngo muduhe abantu bazabyanga, ibyo ntabwo ndimo kubibona ku FARDC. Imiliyokipa biteye ubwoba ku buryo bari ku kigero cyo kuba bakubita uwo ari we wese. Ntabwo ngo intambara ya Kagame izaba nk'ubufindo. Iyo nyamubwiye nti Kagame azatubabare ntazahunge, azaba ari muri kiriya gihugu ntazatabana ngo basigare barwana, bajye kugurubiriza ahandi, azaba ari muri kiriya gihugu. Ntabwo ngo fache ibintu arimo ategurira Kagame ngo yigize umufeze dogere nk'uko fache yabivuze. Kagame azi kuvuga ngo fache ngo bazamubaze by'intambara, ngo Kagame ngo bazambaze by'intambara. Ese byagenze gute? Akanya Faci ari ku mabrizo, Faci ari ku mabrizo rwose, arimo arashayininga, imbunda zirimo ziramanuka, amadege aramanuka, ejo bundi amadrone sofistike, indege 38 zarinjiye mu karere k'imirwano, umugabo zirimo zirinjira, abayisirayeli barimo baramanura imizigo, abarusiya baramanura, za Arabiya Saudite ziramanura, abantu bose muri Rwanda na Congo barimo baza gusinya amasezerano mu bintu bitandukanye. Mu by'ukuri umuntu bita Kagame yabaye izore e imirie atarimo kubibona. Nababwira ngo ba Banyarwanda bizeye Kagame ntaho bitaniye no kwizera inkumi mu nzu bwaki kagutamaza. Mwizeye ko ngo yari akomeye cyane mu gihe yakoraga ibyo akora ntagire uvuga, ariko uyu munsi ubona ukabona ko umuntu bita Faci amupfukamishije imbere y'isi yose mu nama ya UN, muri Assemblée Générale ya UN amupfukamishije. Ibyo ni byo mwabonye hariya, buriya igisigaye agiye kumukubitira kuri tele hariya, kandi byo nta doubt mbifiteho muzabibona. Cyitwa Kagame nagira umutima wenda akagira akenge akavanamo abahungu be wenda ibi birarutana, cyangwa se akiyahura agatangiza intambara ubundi aferi ikarangira ubwo hakagenda Kagame, kuko iyi ntambara yo kuzayitsinda ntabyo mbona, kuko Kongo imaze kumurenza ingufu za gisirikare, nta wabitindaho n'umujenerali uzibeshya ngo agiye kurwana ino ntambara zaba ari umusazi mu by'ukuri. Ubwo twarimo twibaza tuti se i Mushaki byagenze gute ko hari Abarundi, tukaba twabonye FARDC iharaye, ubwo n'amasezerano nyine yabaye, kandi nk'uko umuntu bita Jenerali Neva we nta mikino afite. Ni Jenerali, niyo mpamvu yitwa Neva, yanze ikintu aba yanze. Nabamenyesha ko abibeshyaga ko umubano we n'u Rwanda hari aho werekeza, Jenerali Neva nta gahunda afitanye na Kigali, ahubwo Kagame yarimo atrayinga kugira ngo arebe ko yamukubita kudeta, ariko byaramunaniye. Neva rero ukabona ko noneho agiye kwereka Kagame ko nta mikino afitemo. Gutanga Mushaki ni mesaje ikomeye cyane, byerekana ko n'ahandi hose azahatanga. Kagame se arakubitamo intambara, biragenda gute? Mu by'ukuri umuntu bita Neva wavuga ko akururiye Kagame mu ntambara, reka turebe noneho. Babandi bavuzaga induru numvise bavuga ngo
ubwo basubiranye mushaki ngo ubwo bagiye gutera goma, reka turebe uko bimeze. Ariko ikigaragara cyo ni uko abarundi bari tayari, ni nk'aho bavuze bati reka tubikore gutya turebe ikivamo. Ni ukutera ibuye mu gihuru kugira ngo barebe ko Kagame yakwibeshya akongera akazamura intugu, ubundi bakamwereka uko intama zambarwa. Ibi ni strategi zirimo gukorwa, niyo gutangaza n'ejo hari ahandi gace gatanzwe kagize gute. Ibi byose ni ugukina na serivo n'ubusazi bwa Kagame ngo yibeshye yinjire mu ntambara ari witangije, ubundi noneho bamusubirane nyuma mpaka i Kigali. Ibi ngibi muzabigenzure, mbibabwiye hano kuri Radio Ubumwe, muzabigenzure. Iyi ni guerre psychologique batangiye kuzana kuri Kagame, aho bagira ngo yibeshya kuri mistake atangize intambara, ubundi bamwereka uko intambara zambarwa. Ibyo byose turimo turabira kandi turabikurikirana, ukabibona ko mu by'ukuri intambara navuge ngo ni inevitable izaba, kandi fides zisubiza turiya duce twose uko bizagenda kose. Ibyo turimo turareba rwose ntago ari kera. Navuge ngo Nshimwami afite misiyo yo gupfuza gukubita RDF slash 23. Izo zo nta dawuti muzayibona, kandi bizaba ubufindo. Nabwiye ngo Kagame azatsindwa intambara mu bufindo mugira ngo ni ugukina. Ibi njye nabibemeza ko intambara ya Kagame na Felix izaba ubufindo, kandi uriya mugabo aziruka. Amweke azemera gupfukama hasi, azemera gupfukamira umusivile se? Umusivile yamweretse ko uri umwicanyi cyane, atabyo byerekana ko ufite imbaraga kugira mu mutwe atekereza ukamenya no ku isi ituruna, nicyo kintu cya ngombwa mu buzima. We yizeye ibiturika, yizera ubwicanyi bwiwe n'ubugome bwiwe, ariko ukabona ko umuntu bita Felix isi yose ayifite mu ntoki. Arimo arabwira ati icyo mushaka muzakibona igihe cyose muzaba munyuze mu nzira nziza zitarimo ubwicanyi n'ubusahuzi. Uwamenye rero gukira no kubaka inzu ziwe, dore ko atari iz'Abanyarwanda mu bisahurano, ariko akoresheje amaraso y'abana b'Abanyarwanda. Ejo bundi yivugishije ngo bubakishije amateka ngo amaraso, ariko ibyo ni nonsense. We azavuga ati njyewe nakize kubera ko nashoboye gukoresha amaraso y'abana b'Abanyarwanda, kuko ibyo byose babwira ngo u Rwanda rurakize bigize gute? Amafaranga ari mu muryango wa ba Kagame gusa n'inshuti zabo, ariko bakoresheje amaraso y'abana b'Abanyarwanda kugira ngo bashobore kujya gusahura. Ibi byose twese turabizi rero. Akaba ari uko rero turimo kubibona, Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, izi ntambara ziri interesting, ariko ahantu ruzingiye muze kureba umukino urimo mushake. Hari Abarundi General Neva i New York yavuze ati tugomba kwarumagana uwo muntu, icyo gihugu giteza umutekano muke mu karere. Niyo mikino mwari yari arimo ngo izayase n'iki ngo fayidese ntiyagirana kari akantu bakinnyemo, njyewe nahise nitekereza ko ni uburyo bashaka kugira ngo bakururire Kagame RDF yiwe mu ntambara itangire, noneho ari witangije ubundi bagukubitire umuntu wari warigize umufizi Erdogan. Ibi byose mugiye kubibona, Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, ariyo tuvuga ngo mwitegure impinduka irimo iraza, impinduka irimo irakomanga. Abatarimo kubibona birabareba, ariko kuko mu gatsiko bo turabizi ko bahiye ubwoba, kandi ni mu gihe ibintu barimo kuregwa biteye ubwoba. Bikwereka ko mu by'ukuri wari waravuze ngo binyuze mu zihe nzira ngo bigenze gute, nkeka ko uyu munsi atabisubiramo kubera ko hari byinshi cyane birimo guhinduka kandi byihuta cyane. Israel biratanaga iri mirasaba ipfukamye Felix ati amasezerano. Amerika biba birangije kera babwiye fashisti turangiriza umuntu aho, nibaza ntore kazi mu bahumekera mu kwaha nimo murayibona. Mwubakiye ku kinyoma, mwubakira ku bugome, mwubakira ku busambo, mwubakira ku bwirasi, ariko twe twubakiye ku neza ya rubanda komeza kubereka ukuri. Ariko nk'uko bajya bavuga ngo ukuri kuratinda ariko ntiguhera, ibi byose mugiye gutangira kuyibonesha amaso. Niyo mpamvu nababwiye ngo inshuro nyinshi utitandukanya na FPR iki nige, kuko nyuma y'ibi byose nkunda kuvuga ngo nyuma ya Kagame na FPR dufitanye urubanza. Nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza. Abwirwa benshi akumva bene yo
bantu muri mu nzego zifata ibyemezo, bantu muri muri icyo gisirikare, umenye ko nyuma y'ibi byose hari abazaregwa ibyaha by'intambara, cyane cyane ko amapfuru menshi cyane ahari muri Congo n'ibiki byose. Ibi bituma kubabwira ngo nta kiraba, kubera ko tubizi ko bahisha amakuru, nk'uko mwagiye mukurikirana kuri radiyo umwe n'ahandi hose dukora ibiganiro, mwabonye ko ntacyo nabahishe. Ibyo nagiye mbabwira byose n'umubona bishyika. Nkeka ko uyu munsi wa none wa mujyanama we Kabarebe yamugiriye inama yo kumuroha, ariko ibyo twababwiye byose Banyarwanda, Banyarwandakazi, murimo murayibona, birivugira, nta bindi tuzavuga, kuko twabisezeranye tuzajya dukora ibiganiro bigufiya cyane, kubera tuba tuyifatanya n'akandi kazi. Umuntu umwe wenda twiguma tugakora ikiganiro mu masaa sita z'ijoro, mu masaa tanu z'ijoro, kubera akazi kaba kabaye karenshi cyane, kabaye karekare cyane. Akaba ariko tuvuga dutu uko byagenda kose, imvura igwa itagwa, neje igwa itagwa, izuba riva ritava, igihe cyose dushoboye kubona amakuru yihutirwa tuzatuyabasangiza, ariko atazagira ikibacika. Mwari kumwe rero nanjye François Mutuyemungu ku buhanga ku buyobozi bwa radiyo umwe, nshimire n'abatekinisiye ku buhanga bw'ibyuma, ndetse nshimira namwe Banyarwanda mukunda kumva radiyo umwe, kandi mujye mwibuka gukora subscribe, share and like, kandi no gusiga comment kugira ngo tujye tumenya uburyo ibiganiro uko muba mwabifashe, n'ibyo muba mukeneye ko tuganiraho, mujye mutwunganira. Ndetse n'abashaka kutwohereza amakuru mujye mwibuka nimero yanjye, abenshi barayizi, ni 5 8 7 4 5 9 4 9 1 7 1 6. Ibihumbi imbere ushyiraho 1. Murakoze rero, ngaho ibiganiro bya radiyo umwe n'akadashira ntahuta, kandi intsinzi ni iyacu, intsinzi ni kuri side yacu, kuko nyababwira ngo nta kundi bizagenda, uru rugamba tugomba kuzarutsinda. Abizeye ibiturika tuzabereka ko diplomasi ariyo ntwaro ikomeye, tuzabereka ko ukuri ariyo ntwaro ikomeye, tubeke ko urukundo ariyo ntwaro ikomeye. Murakoze cyane.